twumva eida niwe itadukiza ngo bitwunge n'Imana. Ibi ngibi nibyo bizaducira urubanza tugera ku ntebe y'Imana. Ntabwo mu by'ukuri nyine ari by seke kumva salmon ngo birangirire aho ngaho. Ibi ngibi eida bizakiza ubugingo bwawe, cyangwa se ibi ngibi twiga buri munsi nibyo bizagushinja igihe uzaba ugeze ku ntebe y'imanza nyuma. Yesu bigeze kuvuga aravuga ngo Yerusalemu mu Yerusalemu aravuga ngo ngiyaba ngo ibitangaza ngo byakorewe muri mwebwe byarakorewe Sodoma n'i Gomora wabanira. So yerekana uburyo mu by'ukuri hari judgment izabaho kubera kwirengagiza kana amagambo y'Imana. Ntabwo ari ibisanzwe bavandi, ntabwo ari ibisanzwe guhora twumva salvation, twumva agakiza, uburyo Imana yiyunga n'abanyabyaha. Yaratangaye mu myaka mike yamaze muri ministry kuva 2017 tajya mu Bible study kugeza uyu munsi, nabonye ibyanditswe byera biba applied ku ngeri zose zigiye zitandukanye. Nabonye abantu bumvishe ubutumwa bwiza barangiza bakabuhakana, donc bakabuhakanisha ibyo bakora. Niko Paul yavuze ngo abo ngabo ngo ntacyo bamaze. Numvishe abandi, nabonye abandi n'amaso yanjye aho umuntu yigisha donc yumva bino bintu akagira ubwo ugatangira kubyigisha akagira igihe akarenawusinga his faith. Hari icyo doctrine bita ngo ni destructionism, ni uburyo umuntu aba yarizeye noneho agatangira kudestroying cyangwa se gusenya bya byose yarizeye. Ibyo birebwa n'amaso yanjye ku buryo mu by'ukuri ntago gitego, ntago nyine ngikango n'umuntu uvuga ngo after right doctrine abayeho neza muri iyo minsi. Nyine like nagize ubwoba bwinshi no kutizera umuntu n'umwe reka mvuge gutyo, ku buryo muri devotion iyo ndi gusenga nyine numva nk'amarira yuzuye amaso yanjye kubera nyine byinshi umuntu agenda abona mu by'ukuri. Ariko kandi ibi turimo turiga bya buri munsi ama discipleship atandukanye, ama sermons, ama devotions, ibi ngibi kubazura ku Imana yiri umuntu ikazura donc nibyo bizana ubugingo. Ibi ngibi nibyo bitwe defying. Petero yavuze ngo mwifuze amategeko adafunguye abasha kubakuza akabageza ku gihagararo cya Kristo. Bavandimwe, uyu munsi twaje kwiga amagambo ari muri Mwebwayo, twiga imirongo ine yonyine. Topic y'uyu munsi bitwaye ngo ni great salvation, yitwa Eric Rusiruka yabakiriye. Topic y'uyu munsi yitwa agakiza gakomeye. Nasoma mirongo ine ndangira nsenga. Mureke dusome. Aravuga ngo Abaheburayo cya kabiri kuva ku murongo wa mbere ku wa kane aravuga ngo nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tutatembaganwa tukabivamo. Mbese ubwo ijambo ryavugiye mu kanwa k'abamarayika ryakomeye kandi ibicumuro byose no kutaryumvira bikitura ingaruka bikwiriye, twebweho tuzarokoka dute nitwirengagiza agakiza gakomeye gatyo kabanje kuvugwa n'umwami wacu natwe tukagahamiza n'abamwumvise? Imana ifatanyije nabo guhamya yamirisha iminsi n'ibitangaza n'ibikomeye n'iy'uburyo bwinshi n'Imana z'umwuka wera zagagwe nk'uko yabishatse. Amen. Mwami ndagushima, ndagushima yuko ntayindi Mana ihwanye. Mwami ndagushima yuko muri providence yawe washimye yuko umwanditsi w'Abaheburayo yandika urwandiko nk'uru nguru. Arwandika ntabwo yari azi yuko hazavamo Bible nako tuzasoma uyu munsi. Ariko muri providence yawe washimye ko ari twandikira mwami kugira ngo mwami tugemeye. Mwami iyi ni inkomeko yawe, umwuka wera mwami washoboraga kwandika aya magambo. Data turakwinginze mwami kugira ngo ucyore ugendeye mwami wandika aya magambo mwami natwe aricyo tuza kumva mwami wabantu. Ufungure aya maso ya Kristo kugira ngo tubashe kubona ubutunzi buri mu bwami bwawe bwera. Ufungure amatwi yacu mwami abashe kumva ijambo ryawe mwami, abashe kukumva mwami, abashe kuvugana imitima yacu mwami wabantu. Ndakwinginze Kristo kugira ngo yaba ngiye ugiye kuvuga mwami wabantu nanjye ngiye ninge nk'aho mwami wabantu. Data ndakwinginze kugira ngo
ibishaka uyu munsi kutugaburira ibishaka uyu munsi yuko tubasha kumva mwana ariko tuzakumva mwana wabo ariko mukabure mwana muri kiyobora cyubahiro n'ikuzo no guhimbazwa bikomeze kuba ibyawe mwana w'abantu none n'iteka ryose amen. Uyu munsi tugiye kwiga kuri ukurenze topic yitwa Great Salvation cyangwa se agakiza gakomeye. Ni igitabo cy'Abaheburayo urwandiko ntatazwi umuntu warwanditse kubera yuko abaskora benshi bavuga mu buryo batandukanye harimo ba Luka, ba Barinaba, ba Priscilla, ba Aquila, ba Clement, ba Paul n'abandi benshi bagiye batandukanye. Ariko mu by'ukuri nta bihamya bifatika by'umuntu uwo ari we wese muri abo ngabo bamaze kuvuga twashobora kuvuga yuko ari barwanditse. Kera ari ukuntu numvaga yuko abaskora bajya babyirengagiza ariko nabo bizi neza ko ari Paul wabyanditse. Ariko ndi gusoma mu rwandiko nasanze mu by'ukuri atari Paul warwanditse kubera yuko uru rwandiko rwo ku murongo wa gatatu cya kabiri mwanditse aravuga ngo twebwe tuzaruka dute nitwirengagiza agakiza gakomeye gatyo kabanje kuvugwa n'umwami wacu natwe tugahamirizwa n'abamwumvise. Bigaragaza neza yuko uyu muntu uri kwandika mu rwandiko rwa Heburayo ni umuntu wumvise amakuru ayakwiye kumva. Donc ini second generation y'abantu bari barize generation ya mbere ni intumwa bigaragaza neza yuko intumwa zari zimaze gupfa almost zose. Donc abanga ba generation ya kabiri y'abantu nyine bumvise ubutumwa bwiza ariko babukuye ku ntumwa. So rero ntabwo by'ukuri hazwi neza umuntu warwanditse ariko icyo tubona neza ni kimwe n'uko umwuka wera ari warwanditse kuko n'ubundi ijambo ry'Imana ndavuga ngo umwuka wera niwe washoreraga abandika bose jambo ijambo ry'Imana. Umwanditsi w'Abaheburayo yandika mu rwandiko yarwandikiraga Abaheburayo hari harimo parite eshatu muri abantu yandikiraga harimo ibice bitatu. Icyo cya mbere bari abantu bumvishe ubutumwa bwiza barizera by'ukuri ariko basigara nyine bagifite imihango ya bagitamba ku buryo igihe urwandiko rwandikwaga priesthood ndetse n'ibitambo hamwe na hamwe byari bigikorwa ubutambyi ndetse n'ibitambo byari bigikorwa. So abantu yandikiye ni ingeri zitatu harimo abantu mu by'ukuri bari barushije ubutumwa bwiza barabwizeye b'abayuda. Icya kabiri harimo abantu bari barumvise amakuru y'ubutumwa bwiza yuko Yesu Kristo ari we ubasha gukuraho abantu ibyaha byabo barabyumva ariko ntibabakomvise donc ntibabera amakuru gusa ariko ntibabyizera. Ayo makuru barafite knowledge ariko mu by'ukuri ntibigeze babyizera ngo babashe nyine gutanga ikiguzi cyose kugira ngo ukomeze ukurikira umwami. Hano harimo na grupu y'abantu b'abapagani batazi nyine ibyerekeye uwo mesiya uri kuzaza. By'ukuri uru rwandiko niko rumeze. Hari umugabo umwe yaravuze aravuga ngo urwandiko rwa Heburayo ngo ni umuheburayo uwandikiye Abaheburayo ngo ababwira ngo barekere kwitwara nk'Abaheburayo. Donc ngo ni umuheburayo ngo uwandikiye Abaheburayo ngo ababwira ngo barekere kwitwara nk'Abaheburayo. So ikindi kintu tubona muri uru rwandiko ni uko igirwa rwandikoga aba bantu bari bari persecution cyangwa se bari mu karengane reka ariko gukora byinshi. So bari abantu bagiye batatanana bagiye batandukanye bamwe bari bari muri Egypt abandi bari bari muri Asia Minor abandi bari baragiye bari muri Italy bari baragiye baba ahantu bagiye batandukanye mu by'ukuri ku buryo umwanditsi nyine abandikira aba bantu baragiye bari abantu batandukanye. So rero ni byiza cyane yuko tuza kumva neza aba bantu yadressingaga. Ikindi kintu gikomeye hari abantu bitaga ngo naba Qumran community b'Abayuda ariko ni abantu bari barikuye mu bandi bajya gutura ahantu hegeranye n'inyanja ipfuye Dead Sea. Abo bantu abo ba Qumran bari abantu b'exotinga cyane b'amarayika bavuga ko Kristo nawe ari umwe mu bamarayika ndetse bajya rero bavuga yuko Marayika Gabriel aruta Mesiya. So niyo mpamvu Paul mu cyambere cy'Abaheburayo yerekana uburyo Kristo ari hejuru cyane y'abamarayika. So bari abantu rero mu by'ukuri b'Abayuda
nawe ya dressing ve nyine muri kino kitacyo cy'uburayi. So by'ukuri nta ku expose abaye uburayi bose gatoya ndi gukora nyine background no kujya kumva neza igitabo cy'uburayi abo yandikiraga muri kimeze muri makeya. Ikindi igice cya mbere ye Paul mean umwanzi w'uburayi n'iyo bavuga ngo Paul atangira asobanura uburyo Kristo aruta abamarayika. By'ukuri avuga amagambo menshi mu by'ukuri atangira kwerekana uburyo ngo kera nyine ngo Imana ivugane na basogokuruza kuko abahanuzi mu bihe byinshi mu buryo bwinshi. Twese turabizi nyine uburyo Imana ivugane na basogokuruza kuko abahanuzi mu buryo bwinshi, yaba mu buryo bw'ibitambo, yaba mu buryo bw'abacamanza, yaba mu buryo bw'abatambyi. Donc hari uburyo bwinshi Imana yagendaga ivugana na natwe. Nuko Imana yagendaga ivugana n'abahanuzi bacya cyangwa se itorero rya kera yavugishaga mu buryo bwinshi mu buryo butandukanye mu by'ukuri. Ariko yerekana yuko muri iyi minsi noneho ivuganira natwe mu kanwa k'umwana wayo ari Yesu Kristo. Hano umwanzi w'Abaheburayo yatangira gusobanura uburyo Kristo ari we kurabagirana k'ubwiza bw'Imana. Yerekana uburyo Kristo ngo ari we uramisha byose imbaraga z'ijambo ryiwe. Yerekana uburyo Kristo ari we muntu wadukuyeho ibyaha byacu byose. Donc abwira gospel yuzuye mu by'ukuri. Yerekana uburyo Imana ubwayo yahamije Kristo yuko ari Uwiteka. Donc akomeza kugenda yerekana uburyo mu by'ukuri Kristo amaze kuducungura yicaye iburyo bw'Imana. Ikindi kintu gikomeye yerekana uburyo Kristo yerekana uburyo abamarayika ari imyuka idukoresha ikorera abazagira gute abazaragwa agakiza. Mu by'ukuri yagiye nyine mu by'ukuri yerekana ibyo bintu byose, arangije kubyerekana byose aza ku kintu gikomeye cyane ku murongo wa mbere w'Abaheburayo cya kabiri. Atangira avuga ngo nicyo gituma ijambo de la foi cyangwa se niyo mpamvu uri gukora byo nyine ari kubabwira icyo cya kabiri atangira kubwira ngo nicyo gituma. Donc icyo gituma ni ijambo de la foi, ni ijambo riza kubera ko hari ibindi runaka byamaze kwigishwa cyangwa se hari ibindi runaka byamaze kuvuga hejuru. Noneho umwanditsi amaze kubabwira ibyo bintu byose arababwira ngo de la foi nicyo gituma ngo dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tutembaganwa tukabivamo. Hano hari ikintu gikomeye nyinshi za Paul ndetse no muri Bible muri rusange. Habanza umwanditsi cyane cyane arabanza agapresenta doctrine, nyuma ya doctrine akerekana practical life. Dore ko nabyo mu ijambo rimwe uyu mwanditsi w'Abaheburayo ari gukora conclusion y'icyo cya mbere. Amaze kubabwira ibyo bintu byose atabwira ati rero niyo mpamvu rero sibyo ndimo turi kugendana. None ari gusa nk'aho agiye kwa conclusion y'impamvu y'ibintu, impamvu yerekana ibyo Kristo aruta abamarayika, ibyo Kristo ari Imana. Donc ikaba ibintu byose arangiza ariko konkuru navuga ngo so de la foi. So impamvu ni ebyiri zonyine. Impamvu ya mbere ni uko nyuma yo kwerekana doctrine yatangiye kwerekana so kumenya ibi ngibi bitumara iki, niyo mpamvu twe kumenya ibi ngibi. Kumenya doctrine nta kindi bifasha ni ukugira ngo habeho practical life cyangwa se ni ubuzima buzanwa na bino bintu. Kubera yuko n'ikintu kimwe doctrine determining uburyo tubaho, n'uburyo tubaho nabwo bugenwa n'ibyo twizeye. Mu yandi magambo buri muntu wese abaho bingana n'ibyo yizeye, nta muntu umwe ubaho birenze iyo yizeye. Actually niyo mpamvu nta mpamvu yo kwigumana rwana n'umuntu. Ni ukuvuga ngo muri First John niyo bavuga ngo Imana ni umucyo ngo muri yo nta mwijima na mucyo. Nguri tuvuga yuko tugendera mu mucyo. Uno nituvuga ko dufatanyije nayo tukagendera mu mwijima ngo tuba twishutse ukuri ntwakuri muri twe. Ngariko nguri dufatanye nayo ko ari umucyo. Ngo amaso y'umwana w'intama yabasha kweza bya byacu byose. Means kuba warumvise aya makuru y'ubutumwa bwiza. Ibyo ngibyo ntago bihagije turayize. Donc buri muntu wese abaho
bingana n'uburyo azimo Imana. Niyo mpamvu uyu munsi iyo umuntu ndeba ngikizwa byanze bikunze abona progress. Kubera iki? Uko ngenda ndashaka kumenya Imana niko n'ubuzima mbaye ubwo kugenda buhinduka. Yesu yaravuze ngo ubereshe ukuri ku ijambo rya niko kuri. Donc nta muntu ubaho birenze nyine ibintu yizeye. Noneho umwanzi ari kubabwira ngo nicyo gituma impamvu ndi kubabwira ibi ngibi ni ukugira ngo noneho habeho iyi practical life. Arababwira ngo nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo dutembaganwa tukabivamo. Hano ari kubwira abantu bumvishe ubutumwa bwiza ariko ntibabashe. Donc ntabwo ikora n'ibyiciro bitatu. Hari abantu bizeye by'ukuri, si byo? Hakabona n'abandi bantu barafite amakuru yose ariko baranze nyine accounting the cost yo kurikira uyu mwana, baranze nyine kwizera uyu mwana ikavuga gutyo, babizi neza yuko bihari ariko baranze kubyizera, bigasa nk'aho mu by'ukuri like ari amakuru nyine mashyashya ko nabyita. Aba bantu ari kubwira bafite amakuru y'uko Yesu yabapfiriye kandi rwose yifuza kubabarira ibyaha, gusa still ntabwo ari willing yo kubasha kumwizera. Hariho ububiri bw'abantu, hari abantu banga kumva ubutumwa bwiza, yabumvise byinshi bazazwa byinshi abantu baranga. Hari n'abandi ubu butumwa bwiza ukumva ni ukuri ariko bakabwira ingagiza nkana kubera gutinya ikiguzi cy'ubwo butumwa bwiza. Bavana ubwo ikintu kimwe gihari muri Bibiliya, hari abagabo babiri bantangaje muri Bibiliya bumvise ubutumwa bwiza ariko barabyanga neza neza kubera impamvu zo kwanga kubara ikiguzi cyo kurikira umwana. Hari umugabo bita Festo, Feliki n'uwo bita Agripa. Pawulo igihe arimo aregura i Roma yavuze ubutumwa bwiza noneho ngo ageze ngo ku by'umuzuko mu buryo nyine Imana izaciriwe ngo abantu iby'imanza n'umuzuko wapfuye. Ngo Feliki arimubwira ngo bimutera ubwoba, aravuga ngo rero ngo Paul ngo genda ibyo ngibyo ngo tuzabyumva ubutaha, kuko atekerezaga yuko Paul ngo nagaruka ngo azamuhongerera ibihe. Dore yumvaga yuko Paul azamurekura ariko yamuhaye ruswa ariko nabyita ruswa yatangiye kera. By the way undi muntu bita Agripa urumva bamuvanye kwa Feliki bamugera kwa Fesito noneho ajya kuburanira kwa Agripa. Umwami Agripa noneho ageze kwa Agripa, Paul amaze kwisobanura neza agira umwami Agripa aravuga ngo Paul habuze hatoya ukanyemeza kuba umukristo. Paul aramubwira ngo uhaba hato uhaba hanini gusa wowe wenyine ngo nifuza yuko abantu bose bamera nkanjye ukwingoyi zanjye gusa. Aramubwira ngo haba hato haba hanini ngo nifuze yuko abantu bose ngo bamera nkanjye ukwiye gusa ko ntabifuza ingoyi zanjye. Mu ijambo rimwe ndifuze yuko ibinizera ukubyizera abantu bose babyize gusa kenda basabe n'ikintu ntibafunge uko mfunze. Mu ijambo rimwe donc hari uvuga ngo nyine ibi nimeze gute bavandimwe udacyo kimwe gitangaje. Hari ijambo muri Tito haravuga ngo dufite ubugingo buhoraho ubw'Imana itabasha kubeshya dusezeranyije. Ari njye nkusubira ijambo ngo ubw'Imana itabasha kubeshya dusezeranyije. Bavandi agakiza kacu cyangwa se gukizwa kwacu no kurimbuka kwacu bizagirwa n'ibintu bibiri uburyo Imana kitagihinduka. Imana ntago imeze nk'umubyeyi wo mu isi niba ariko nabyita papa wanjye ndamukosereza, ariko kandi iyo naje nirijije kaza nkarije ashobora kundeba mu maso akubye akamufata yarenza akavuga ati mwana wanjye nubwo nari naraguciye aho garuka mu muryango cyangwa se yewe famiye igaterana akavuga ati yewe ababarira umwana wari umwana nyine yari yarihannye mubabarire nyine ibyo bimeze nyine ukumva ni nk'impuhwe runaka nyine ushobora gutera papa akambabarira. Bavandimwe dore ukuntu bimeze, agakiza ni uko Imana yakagennye kandi bazarimbuka nabyo bazarimbuka bigendanye n'uko Imana yabigennye. Niyo mpamvu kwa kuri Imana idahinduka. Imana yo niba yaravuze ngo agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu ni uko nyine, kandi nivuze ngo abazizera bose bahawe ubugingo buhoraho ibyo bintu. By the way, ni no hantu haba sekirite y'agakiza kacu.
sekretari y'Agakiza kacu ntagishingira kuba twebwe turi abantu beza abasha kwenda Agakiza kacu. Sekretari y'Agakiza kacu ishingiye ku Imana yacu tugihinduka, ku Imana yacu tubwiye ngo guhaye ubugingo buhoraho. Ubwo bugingo buhoraho ndabizi neza yuko niba ubw'abandi buzashira ubwanjye buzahoraho. Nyabwira abantu ati simply uwo murongo tuwumve neza bisanzwe. Uwizera uwo mwana ababonye ubugingo buhoraho, simply as that. Bivuze iki? Bivuze yuko umuntu wizera yarangiza tukavuga bivuyemo ntago akibyizera, donc ntawe yarizeye kubera impamvu imwe yonyine, nuko Agakiza k'Imana gahoraho. Niba kandi ubwo bugingo buhoraho yaba utakaje, ubwo si ubw'Imana, ku bw'Imana bwo buhoraho, simply as that. Amen. So niyo mpamvu mu by'ukuri bavandimwe, kuko Imana yacu idahinduka, niyo mpamvu dukwiriye kwita kuri buri samoni yose Imana yandikishe mu ijambo ryayo. Kubera ikindi kintu kimwe, ni ukubyirengagiza ni ukwizanira ishyano. Uyu munsi gacyo kimwe gihari, uyu munsi ukoze icyaha wese mu Rwanda, uyu munsi umuntu uri mu Rwanda akoze icyaha ntabwo mubabarira, ntabwo abwira abapolisi ngo abwire ngo kiyemo. Njyewe ntabwo nari mbize kuri mwiza. Oya, hari itegeko ryanditse neza cyane, kutarimenya na byo ni icyaha. Uko niko kuri. So bivuze iki? N'uburyo Imana igena abantu ko bazakizwa, ni uburyo Imana yandikishije. Kuba utabizi na byo ni icyaha. Biravuga ngo ubwoko bwanjye burarimbutse buzize kutamenya. Ubujiji nabwo ni icyaha. Niyo mpamvu itubwira ngo nyine mushishikarire kwiga ibyanditswe byera, simply as that. Amen. So uyu mwasi aravuga ngo rero niyo mpamvu dukwiye kumva kwita ku byavuzwe na Kristo byose. Ari kubwira abantu baheburayo, arababwira ngo icyo gituma dukwiye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise, ubundi kugira umwete. Like hari umuntu, iyo umuntu ari umushambo cyangwa se ari umunebwe, kabone gute, hari ukuntu umuntu ubona ari ukora ibintu ariko ibintu dok ni umunebwe. Nta like iyo ukora ikintu ubunebwe ni uko iki kintu mu by'ukuri nta gaciro cyo gito. Ariko umwanditsi ari kuvuga ngo bavandimwe, dukwiriye kugira umwete wo kwita ku byo twumvise. Kugira umwete navuze nk'ijambo to pay attention, nyine kugira ngo twite ku byo twumvise, kugira ngo tutatembaganwa tukabivamo. Ubu kubivamo ntabwo ari ukuvuga ngo wenda umukristo yazingaga salvation. Ari kubwira abantu hano Paul, mwasaba Iburayi, ari kubwira abantu bumvise ubutumwa bwiza ariko banze kumeka any progress, banze kubwizera. Barabwo hari hearing ariko banze kubwizera. Kuri nuko nguko, nuko ntabwo uzakizwa hatabayeho kumva. Ariko kandi kumva gusa ntibihagije utarabyizera. Abantu ni abantu bastedize, bararwa kuri indi progress, bararwa kubyiza bino bintu. Ari kubwira ati rero muri Bible y'Icyongereza ku ijambo ngo slip away, drift away, muri Bibiliya ntagatifu ku ijambo rivuga ngo buherihe. Ok, ku buryo rworoshye, mu by'ukuri iyo umuntu atwaye ubwato, akenshi ijambo slip away ikoreshwa nyine kubona atwaye amato. Iyo umuntu atwaye ubwato nta making attention aragomba. Uko niko kuri. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu atwaye ubwato akwiye kumekinga shuwa neza yuko labusore cyangwa se ka kantu kerekana ibyerekezo kakora neza, afite communication yuzuye, areba imbere yiwe, amenye igihe cy'imiraba yaziye, amekinga attention yose. Sino ubwato burarohama. Hano ari kubabwira bano bantu ati bavandimwe, ibi bintu mukwiye kubyitaho mukabyizera, ko nimutabyitaho mubyizeye muzarimbuka. Amen. Kuri uwa kabiri arababwira ngo mbese ubwo ijambo ryavugiye mu kanwa k'abamarayika, aravuga ngo mbese ubwo ijambo ryavugiwe mu kanwa k'abamarayika ryakomeye, kandi ibicumuro byose no kutaryumvira bikiturwa ingaruka ibikwiriye. Hano iki kintu kimwe tugomba kumva noneho, ari kuvuga kino kintu icya mbere yaberetse uburyo Kristo aruta abamarayika. None aravuga ngo bavandimwe, mbese ubwo ijambo ryavugiye mu kanwa k'abamarayika ryakomeye,
nire jambo ryavuye kuri abamarayika nirihe tarindi nuko abamarayika ku musozi wa Sinai ari bo bantu bahaye Mose amategeko twaza kubibona nk'urugero muri Deuteronomy cyangwa se tujya kwa kabiri tugafite ku murongo wa kabiri amasome tujya kwa kabiri tatu gatatu ku murongo wa kabiri aravuga ngo Uwiteka yatutse kuri Sinai yabarasi yatungutse kuri Seiro yababi yatungutse ku musozi wa Parani avuga ati mu bene inzovu nyinshi iburyo bwe haturuka umuriro w'amategeko ye arabohereza sibyo hano igeze muri act karindwi paturi umunani nibwo wenda biba kiriya neza muri act karindwi cyangwa se byakozwe n'umwe cya karindwi n'umunani aravuga ngo kandi Mose ngo niwe wari mu itorero ryo mu butayu hamwe na marayika wavuganira ku musozi wa Sinai kandi uri kumwe na basogukuruza ni nawe uhawe amagambo y'ubugingo yo kuduha tano na gatatu haravuga ngo kandi ari mwe mwahawe amategeko n'abamarayika ntimwayitondera donc ari kwerekana uburyo nyine abamarayika aribo bantu bahaye Mose amategeko y'Imana amen noneho umwanditsi atangiye kubabwira ati noneho iki kibazo cyari iki ngiki niba ijambo ryavugiye ku makaba y'abamarayika ryakomeye kandi ibicumuro byose no kutaryumvira bikituruka ariko bikwiriye ariko babwira ngo niba amagambo niba amategeko Mose yahawe n'abamarayika yarakomeye cyangwa se yarubahirije umuntu ariweza wese akarimbuka kabe mu rugero rworoshye mu kubara 15 murongo wa 30 kuva 15 no kubara cumi na gatanu murongo wa 30 aravuga ngo ariko umuntu ukora icyaha yihandagaje naho yaba akavukire cyangwa umusuhuke uwo muntu abatutsi Uwiteka nuko akurwe mu bwoko bwe muri kumva taturimo kuko yasuzugura ijambo ry'Uwiteka agaca ku itegeko rye uwo muntu akurweho rwose azabyigaho azagibwaho no gukiranirwa kwe amen kwa kabiri kane gatatu ubu ni uburyo umuntu arubahirizaga amategeko y'Imana yicwaga haravuga ngo amaso yanyu yiboneye ibyo amaso yanyu yiboneye ibyo Uwiteka yakoreshejwe n'ibya Bali Peor kuko Uwiteka Imana yanyu yarimbuye abantu bose bakurikije ibya Bali Peor ikabakura hagati muri mwe no kuvuga ngo Imana yatanze amategeko ayo mategeko umuntu wese kandi ayo mategeko uko mwese ari kwivuga bayahawe n'abamarayika umuntu utarumvi ayo mategeko yahawe Mose aya n'abamarayika uwo muntu rwose yagigagaho n'ingaruka zo kutumvira ayo mategeko ko mu mirongo cumi na karindwi wenda ariwo nza bwo nubwo imirongo ari myinshi cumi na karindwi ku murongo wa Deuteronomy n'ubundi cumi na karindwi ku murongo wa kabiri haravuga ngo hagati muri mwe ahantu hose hiwari Uwiteka Imana yawe iguha niyaboneka umugabo cyangwa umugore ukora icyo Uwiteka Imana yawe ibona ko ari kibi cyo kuva mu isezerano ryayo akagenda agakorera izindi mana akikubita imbere yazo naho ryaba izuba cyangwa ukwezi cyangwa ikintu cyose cyo mu biri mu ijuru byinshi kandi ntabitegetse ukabibwirwa ukabyumva uzagira umwete wo kubibabaririza nubona ko ari iby'ukuri bidashidikanywa yuko ikizira kingana gityo gikorerwa mu Bisirayeli uzasora uwo mugabo cyangwa uwo mugore wakoze icyo cyaha kibi umujyane mu marembo y'umudugudu wawe nawe yaba umugabo cyangwa umugore umwicisha amabuye bavandi bibiliya iri kwerekana uburyo mu by'ukuri aba bantu batumviraga nyine imana cyangwa se amategeko y'imana imana rwose yabaga igihano kibakwiriye muri Waheburayo cya 10:28 haravuga ngo uwasuzuguye amategeko ya Mose
ko atabarirwaga ahubwo bakamwica abagabo babiri cyangwa batatu bamushinjije ngo ntazi ko kandagiye umwana w'Imana agakeretse mu masezerano yamwinjije agaye mu rumwuka utanga ubuntu ntimugira ngo azakwijyano gikabije cyane kuruta bya bindi amen mwatekwekana uburyo ijambo ryavuye ku kaba marayika ariyo mateka Imana yatanze ryakomeye ukandi bicumuro byose no kutaryumvira bikiturwa ingaruka ibikwiye yandi gusoma igitabo cyo kuva yashize ndikurebe story y'uburyo abisirayeli bavuye mu gipapa gatangaza bigaragara no muri act cya cumi narebye uburyo imana yafashe donc abantu bari mu buretwa bararira batakambira imana babwira imana turarambiwe dukure hano hantu imana ibwira mose ati mose ntubishe utakwa abana banjye haguruka genda ujye kubakurayo imana irabaza ibageze mu butayu ibageje mu butayu ngo ibaga amazi ariko ngo bakivovotera imana irangije imana kugeza ubwo bagishushanyo donc bakora ibyamu n'uwiteka byinshi imana ibwira mose amubwira ati mose abantu ngiye kubarimbura bose mose abwira imana ati mana ngo donc ntibikabeho bizavugwa hehe yuko wavanye abantu mu giputa ukaza kwicara mu butayu imana yavuga ati ok biroroshye aba bantu bose uko bangana kuva ku myaka 20 kuzamura nta muntu umwe uzajya mu kiriya gihugu gahubwo abana babo ngo nibo bazajya mu gihugu base banze kugeramo ngo imana ibarimbura mu butaka batumve ko batizeye Paul ariko kwandikira abakorinto yaravuze ngo ibyo ngibyo ngo byatubuye akabarore amen ibyo byabaye kugira ngo tubyigireho muri First Corinthians murongo wa cumi cya cumi mureke gato amasome gusa haravuga ngo bene data sinshaka mutamenya yuko basokuruza bose bari munsi ya cya gicu kandi yuko bose baciye mu nyanja igabanyije ngo bose bakabatezwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja gutegekwa na mose ngo bose bagasanga ibyo kurya by'umwuka na bya byo kunywa by'umwuka kuko wanywa ku gitare cy'umwuka cyabakurikiraga kandi icyo gitare cyari Kristo ariko abenshi muri bo ntibabyishe ntibashimye iki cyatumye banimbukira mu butayu ku rugo gatandatu ariko ibyo byabereyeho kugira ngo bitubere akabarore ngo tutifuze ibibi kuko babyifuje nuko rero ngo ntimugasenga ibishushanyo kuko bamwe bo muri bo babisengaga nk'uko byanditswe ngo abarukirwe no kurya no kunywa baguswe no gukina ngo kandi mugasambane kuko bamwe muri bo basambanaga bigatuma hapfa abantu inzovu ebyiri n'ibihumbi bitatu ku munsi umwe ngo kandi ntimukagerageze umwami wacu kuko bamwe muri bo bamugerageje bakicwa n'inzoka ntimukivovote kuko bamwe muri bo bibavutse bakicwa n'umurimbuzi ibyo byabereyeho kutubera akabarore kandi byandikiwe kuduhugura twebwe abasoreho n'imperuka ye umwanditsi wayo bari kwandika bino bintu yavuze ngo impamvu ndi kubwira ibintu byose ni ukugira ngo ubyigireho mwe gukerensa ibyo mwumvishije bavandimwe mwe kuvuga ngo like imana izagira impuhwe imana izagira gute ibyo bintu bikube mu mutwe wawe impamvu turi mu gihe cy'ubuntu kandi imana yacu idukunda ukuntu rutangaje kugeza ubwo like yandikishije ijambo ryayo kugira ngo turyigire niyo imana itarababariye abantu yavanye mu butayu ikabageza abantu yavanye muri egiputa ikabageza mu butayu bakamara imyaka 40 bazereramo nta naswe wowe wumvise ijambo ry'imana wayinze ukarikerensa ugasanga nta ritaryumvishije bavandimwe ibi bintu mwumve yuko nabwitse gutangira eyida bizakubera judgment ku munsi wo gucibwa urubanza cyangwa se bizagukize umujinya w'imana cumi na kabiri aravuga ngo ni ukore uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa amen
Brian arakoze kudushyira ibintu byose byanze tugerageza kudufasha ari kuvuga kino kintu nyine mbese ubw'ijambo rya mikoro kwa marayika ryakomeye ukandi icumuro byose no kutaryumvira bikitura ingaruka irikwiye amen gatatu ngo twebwe tuzarokoka gute agakiza gakomeye gatyo kabanje kuvugwa n'umwami wacu natwe tukamizwa n'abagumutse amen mwese kuvuga ngo niba abantu bose nyine bari mu kibutari niba abantu bega amategeko barimbuka ngo twebweho bizagenda gute nitwegeza agakiza gakomeye gatyo actually iki kibazo kiri rhetorical questions ni ikibazo umuntu abaza adakeneye igisubizo ukuvuga ngo mu ijambo rimwe igisubizo niho ntacyo mu ijambo rimwe ansa kino kibazo ariko ari kwibaza ngo twebweho tuzakwa gute dute nitwirengagiza agakiza gakomeye gatyo igisubizo nuko ntako ntago tuzigera turokoka mu ijambo rimwe amen bavandi aka gakiza naka aka gakiza gakomeye nyine gatyo bavandi iyo tureba uburyo imana nyine iturokora ijambo agakiza ni ijambo rikoreshwa kenshi cyane muri bibiri donc ni ijambo rikoreshwa mu buryo butandukanye hari abakira indwara ako ni agakiza hari abakira impanuka ako ni agakiza hari akintu kigiye bitandukanye ako ni agakiza ariko twebwe ntabwo agakiza turi kuvuga aha ngaha ari agakiza ko gukira indwara ntabwo ari agakiza ko gukira ubukene no gukira ubukonje ntabwo ari agakiza ko gukira ubujingi mu kinyarwanda wenda ko gukira nyine ngo kwishyiga akavuga gutyo kudashaka ntabwo kuvuga ngo ngiye nakize ubusiribateri oya akusura icyo turi kuvuga hano agakiza turi kuvuga hano ni agakiza gakomeye ku buryo imana y'ubwayo dukije y'ubwayo dukiza y'ubwayo iyo turebye uburyo imana yakuye abisirayeli mu giputa uvuga kariya ni agakiza gakomeye uburyo imana yabavanye ibavana mu maboko ya farawo irangije ibakurayo ibakuzayo imaze gukora ibitangaza byinshi cyane bagera ku nyanja bagera kuri yorodani bagera ku nyanja babasha gucamo kicikamo kabiri babasha kwambuka ibyo bintu byose barabibona ariko barabyirengagiza twebweho ni gute bizakunda yuko turokoka iki gihano aho imana y'ubwayo yifatiye umwana wayo imushyiraho ibyaha byacu byose irangira imuhana mu cyimbo cyacu kirisito agutomera umujinya w'imana wose kubera twebwe donc ibyo bintu tubyirengagiza nta kindi kizaba gisigaye ukwiye gutegereza gucibwaho iteka n'umujinya uzarya abanzi b'imana ni agakiza gakomeye bavana ni agakiza kadusanze mu isayo y'ibyaha ni agakiza ibintu mureke tujye tubisubiramo kubera yuko maze kubona neza yuko bitajya byumvikana nkunda Martin Luther ukunda kuvuga ngo twiga agakiza buri munsi cyangwa se twiga gutsindishizwa buri cyumweru uko ngo abantu babyibagirwa buri cyumweru bavana ukwiye kongera kwisuzuma ukavuga ibintu ko narabyize aho twavuye ndakwivuga aho twavuye ntago ari mu kwambara umwenda umwe ntago ari mu kuba uyu munsi ushobora kuba ufite telefoni ya taci kavuga gutyo ntago ari ukuba umuntu yagira imodoka ntago ari ukuba umuntu yaba hanze ntago ari ukuba umuntu nyine baravuye muri famiye y'abakene bakaba buri munsi ari abakire ntabwo ari ko uyu munsi wari umudoka utari ufite akazi ubusa wari umuki aho siho twavuga aho hantu leta yagukura leta yacu igifata abantu ikabajyana iwawe bakajya nyine mu bigo ngororamuco aho hantu leta yagukura dufite abantu benshi baretse urumogi ariko batakijijwe dufite abantu benshi baretse uburaya ariko batakijijwe ntabwo ahantu kure twavuye ari umukunyanuka kwa kuri nyamara n'abafata amafoto bakayegeranya ngo before and after nk'uko imana igira neza bavana nacyagiye ukiraro si imana yagukundaga ntabwo urukundo rw'imana ruhinduka kuko wabyibushye ntibishoboka
Donc ntagara kuriya dukuye. Kuriya dukuye n'ahantu data na mama n'abakuru banjye na famiye n'igihe n'isi yose yakwitegeka aho. Ni mu rupfu n'umwijima. Aho kuri twabo. Babire bango mwara nabwire abazubwiga bari bapfuye muzi ibyano cy'umuro byanjye. Uvuga aho twavuye mu dukuye. Niba umwana w'intama w'Imana, Imana yaratanze iguzi cyose kugira ngo tuvaho ameze gutyo, warangiza ukabimenya ukabikereza. Nta kindi nyine cyo gisigaye. Wese gusa gutegereza umujinya w'Imana uzarya abanzi bawe. Amen. Baheburayo 10:29. Haravuga ngo wasuzuguye amategeko nanasomye wasuzuguye amategeko ya Mose katabarirwaga ahubwo bakamwica abagabo cyangwa batatu bamuhamije bamushinje untaske ukandagije umwana w'Imana agakerensa amaraso isezerano yamwejesheje agahemura umwuka utanga ubuntu ngagahemura umwuka utanga ubuntu ntimugiraga zakwira igihano gikabije cyane kuruta bya bindi. Amen. 15:25 Abaheburayo haravuga ngo 15:25 haravuga ngo mwirinde mutanga kumva iyo yivuga ubwo babandi batakize kuko banze kumva baburiye mu isi kandi twebwe niba dutera umugongo ituriri mu ijuru. Amen. Umwete kuvuga ngo mwirinde mutanga kumva abavandimwe ndi gusenga umwami kugira ngo nabonye ibintu muri ministry imyaka yose maze ku buryo ibi bintu dukwiye kubisubiramo kugira ngo ahari uwo bitazakiza bizabuhe judgment. Umwanzuro kuvuga ngo mwirinde mutanga kumva iyo Imana ivuga ubwo babandi batakize kuko banze kumva yaburiye mu isi kandi twebwe niba dutera umugongo iturire mu ijuru. Amen. Muri Matthew 10:22 haravuga ngo Matayo 10:22 Yesu aravuga ngo guma zitangira gucyaha imidugudu iyo kuri ibitangaza byinshi kuko batihana ati Korazin uzabona ishyano Betesayida uzabona ishyano kuko ibitangaza byakuriye murimo iya byarakoreye Tiyoni Sidoni ngo baba barihanye kera bakambara ibigunira bakisiga ivu ako ndabwira yuko ku munsi w'amateka Tiyoni Sidoni hazanywa igihano cyakwihangana kuruta icyane ngo n'akaperinawumu ushyizwe hejuru ndetse ugeze ku ijuru ariko uzaboneka ikuzimu kuko ibitangaza byakorewe muri wowe niya byarakorewe muri Sodoma n'Igomora Sodoma ibikiriho na none ariko ndabwiye ko umunsi w'amateka igihugu cy'i Sodoma kizanywa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyane. Amen. Anyone Imana ni gutanga bavandimwe ikasoreze kuri kumurongo gatatu rekambwe gatoya kuri muri 22 harimo umugani umwami acyuje ubukwe. Yesu aravuga ngo ubwami bwo mu ijuru kumurongo wa kabiri ubwami bwo mu ijuru ubujyanye n'umwami acyuje ubukwe bw'umwana we arongora atuma abagaragu be guhamagara batorewe gutaha ubukwe ubanga kuza arongera atuma abandi bagaragara ati mubwire abatuye muti dore niteguye amazimano amapfizi yanjye n'inka zibyibushye babibazi byose byiteguriye muze mu bukwe maze abo ntibabyitaho ngo baragenda umwe ajya mu kikigice undi ajya mu rutundo rwe abasiga afata abagaragu barabasinyagurira barabica maze umwami ararakara agaba ingabo ze arimbura bicanye atwika umudugudu wabo maze abwira abagaragu ati ubukwe bwateguwe ariko bari butorewe ntibari bukwiriye nuko mujye mu nzira nyabagendwa abo muri buboneye bose ubahamagare bazi bataha ubukwe
abo bagarwa basohoka bajya mu nzira bateranye abo bonye bose ababi n'abeza inzu yo gucuriza mu bukwe yunyuza abasamu umwami yinjira kureba abasamu abonamo umuntu utambaye umwenda wo actually uyu chapitre yose donc uyu mugani wose key points ni uyu muntu urimo utambaye umwenda w'ubukwe nawe arahora rwose cumi na kabiri aramubaza ati mugenzi wanjye niki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe nawe arahora rwose umuci w'abayuda iyo umuntu ajyaga mu bukwe hari imyenda bambaraga abantu bagiye mu bukwe kandi iyo myenda bambaraga ni umwami wayitangaga donc bigaragara neza yuko uyu mwami ari we muntu watangaga umwenda w'abantu binjira mu bukwe ikiri cya kabiri byari niki ngiki ni uko umwami we niwe wagenye yuko donc yerekanye ibikwiriye kuramba ubukwe bwiwe abantu bose baza mu bukwe abi n'abeza yarazaga akaba umwenda umwambaro w'ubukwe and then bakajya mu bukwe arangiza ninjira asanga n'umuntu utambaye umwambaro w'ubukwe ati mugenzi wanjye bimeze bite kuki uri hano utambaye umwenda w'ubukwe ngo nawe arahora rwose uyu muntu yaje mu bukwe ariko atapaye the tension atigeze nyine yita ku bikwiye kuranga bakwiye ubukwe donc amatangazo yo kujya mu bukwe ntabwo yari yayitayeho mu ijambo rimwe ntabwo mu by'ukuri yarerigeza paying attention amenye requirements z'abantu mu kujya mu bukwe ukuntu bakwiye kuba bameze umwanzi aravuga ngo maze umwami abwira abagaragu be ati nimumuhe amaboko n'amaguru umujugunye mu mwijima ngo hanze niho bazaririra bakayakenyera amenyo kuko abato ari benshi ariko abato bagejwe ari bake amen ngo hanze ngo niho bazaririra bakayakenyera amenyo impamvu ni imwe yonyine uyu muntu impamvu bamutaye hanze ni impamvu imwe gusa ni uko yanze kubahiriza amategeko agenga ubukwe simplasinal amategeko y'ubukwe arazwi ni uko byerekana yuko nyine kujya mu ijuru amategeko yo mu ijuru arazwi ni ukwizera umwana intama w'imana simple as that nta buri muntu wawongeyeho ukizera igitambo kristo yakoze cyonyine kubyirengagiza uzajya ikuzimu ngo aho urundi rwaho rudashya amen ibi bintu birakomeye bavandimwe ndi gusoza birakomeye agakiza gakomeye gatya kavuzwe n'umwami wacu ngo natwe tugabwe n'uwamuzi ni Yesu ubwe akivuga Paul yaravuze ngo ushobora kugira amakuru atuzuye ku byerekeye football ukagira amakuru atuzuye ku byerekeye politiki ukagira amakuru atuzuye ku byerekeye intambara ya Ukraine n'Urusiya ukagira amakuru atuzuye ku byerekeye gutwara imodoka ukagira amakuru atuzuye ku byerekeye Manchester n'ibindi ngibyo ngibyo ukagira amakuru nk'uyu munsi babajije umutoza wa Manchester nyine benshi ntabwo bamuzi ibyo kutamenya rwose nta kibazo ntabwo byakurimbuza ariko nugira amakuru atuzuye ku byerekeye uburyo uburinga n'imana uzanye ayo makuru kutayamenya ni urupfu bavandi niyo mpamvu ni ingingo umwami ahari ushobora kuba warumvishije ubutumwa bwiza imyaka myinshi cyane umutima wawe nyine ukawudanangira ukanga nyine ukavuga ati ibi ntabwo zabyiza kubera inyungu runaka kabwira hari ikiguzi cyo gukurikira umwami kirahari pe simbabeshye kirahari ariko kandi hari ikiguzi kinini cyane cyo kutamukurikira nacyo kirahari bavandimwe ndabinginga mu mitima yawe nta rundi rutare twakwisha mu mujinya w'imana uretse kristo we nta handi hantu honyine twabonera amahoro uretse kwita ku magambo nyine umwami imana utegeke mu ijambo ryayo bavandi pay attention iri jambo nyine kwakunda arimo akantu k'umutuku kamo akadomo agatangaro gatukura gafite maka ndende cyane pay attention ku ijambo ry'imana kubyirengagiza ni ugupfa nkana ibi bintu Yesu yarabivuze arangije intumwa ziwe zibidusubiriramo
imwatirwe aho urare kwivuga yuko nyine ni intumwa za donc izo zabwi ubutumwa bwiza nabwo urabumvanye Kristo amen yes saves intumwa zibidusubiriramo ntago paying attention kandi Imana ifatanyije nabo guhamyamisha ibimenyetso n'ibitangaza n'imirimo ikomeye y'uburyo bwinshi n'impano z'umwuka wera zagabwe nk'uko Imana yabishatse. Kristo abizi yuko mu gihe nyine donc mu gihe ubutumwa bwiza bwigishwaga haba ibitangaza byinshi intumwa za kwitangaza byinshi ba Paul donc ibitangaza byari ikimenyetso cyuko gospel iri kera abayuda bumvaga yuko umuntu ukora ibitangaza avuye ku Mana Paul yavuze ngo dore abayuda bakeneye ibimenyetso ngo nabo bajye icyo bashaka ubwenge ariko njyewe kibabwiye ngo ni Kristo w'abana ko ngo nyine ngo ntaje iwanyu ndi imyoze y'amagambo ushaka nyine kukumvisha Kristo mu bwenge bwanjye kurashimye yuko ngo le Kristo tutamumenyeshwa n'ubwenge busanzwe amen muri Yohana Nikodemo yaje kureba Yesu akegera aramubwira ati murongo wa gatatu mu mwigisha tuzi yuko uri umwigisha wavuye ku Mana kuko ni ari ntawe ubasha gukora ibimenyetso byo ukora ndetse uretse Imana iri kumwe nawe donc yarabizi neza yuko umuntu ukora ibitangaza yagavuye ku Mana nubwo Yesu yavugaga ngo nimba utemera ibyo mvuga basi mwemene ibyo nkora amen bavandimwe ibitangaza byose byagiye bihari byari bihari mu by'ukuri muri n'uyu munsi mu by'ukuri gikira hano ibitangaza bya mbere bihari uyu munsi the providence of God ni uburyo Imana yashimye kugena ibintu byose uburyo bizagenda icyo gitangaza cya mbere gihari ni ukubona Imana ibizi neza uburyo ibintu byose bifulfilling imigambi yayo kandi bikoresha uburyo bwa ngombwa amen ibitangaza Imana ntago igitangaza ubutumwa bwiza igitangaza cyari gihamya cy'ubutumwa bwiza wishyira gi Paul umukino gi mwasobera yana kino gitabo amen so mu ijambo rimwe ari kubibutsa kubwira ngo nibitangaza byakuri hagati muri mwe yabyo twumvanye ngo Paul ngo ajye agenda ngo umwenda w'ubukakiza abantu amen donc Imana mwuka wera yahaye intumwa n'abantu cyangwa se bene data ba kera kugira ngo ubutumwa bwiza buherekezwe n'ibimenyetso n'ibitangaza amen bisi ibitangaza byazaga ari ikintu cyo guhamya ubutumwa bwiza amen bavandimwe ntabwo ukeneye yuko uguruka wenda ujya mu kirere ukamara itatu mu kirere utaguye utumye icyo gitangaza cyabayeho no kuba waryamye ukabyuka Imana itakwishe icyo ni igitangaza uvuge yaravuze ngo ni ubuntu bw'Imana bwatubyukije kuko umujinya wayo ngo wakabaye kuba watwishe ijoro ryakeye uvandimwe umwe yaranse aravuga ngo Yesu ajya avuga ngo mwami mwami ngo ni iki kikundi biravuga ngo naho ibyago byawe byatukwe tukutwe arabyiza isabye ngo umuze tujye inama ngo naho ibyago byawe byatukwe tukutwe arongera byiza bavandimwe ndigusoza dukwiye kwita ku gakiza gakomeye dukwiye kumva yuko iminsi yashize hano kuri church
harimo ni data wari nasize Israel ntwaraganiriye ambira yuko atati believe in the Bible anymore atati za Bibiliya ambira yuko atakemera n'Imana agaro wenyine n'abandi bantu baba bari prominent abita ba John Maxwell yari umwanditsi wa Desiring God ba Abraham Piper umwana John Piper ba Josh Harris abo baraga bo kwizera ariko umunsi umwe aravuga ati uyu mpande Imana yacu hari ijambo nkunda ryavumurije umutima wanjye ryo muri 1 Corinthians rivuga ngo icya mbere ku murongo wa 21 avuga ngo kuko ubwo ubwenge bw'Imana ubwategetse ko abisi badahishwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi ngo Imana ishimye gukisha abayizera vuga ibwirizwa ntabwo Imana ishimye yuko umuntu azigera yizera Imana abitegetswe donc n'ubwenge bw'isi ubwenge bw'Imana ubwo bwategetse yuko abisi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi Imana ishimye gukisha abayizera uvuga ibwirizwa abitre kubwiriza ari umusaraba wa Kristo wonyine twashikondera mu gakiza bavandi dasoje ariko winirwe isuzuma wigeze paying attention ku bintu ndabisubiramo yuko ibi bintu nibita kubera umugisha uyu gukize ibyo bizakubera judgment musazaba yaravuze ngo nimwumva kimwe gatanu ngo ntimwinangire imitima yanyu nk'uko ba bandi bose bayinangiye kuri mucya mu butayu umunsi wo gukizwa sevu umunsi wo gukizwa ntabwo ari kubitegereza mu kanya saha mu kanya wapfa umunsi wo gukizwa ni nona mugani w'abavandimwe ntabwo ari uburyo nyine umuntu arya akamira ibiryo akabyuka koga atariyungana Imana muje nyine Imana kimwe ndakwinyinye mu bantu kugira ngo wite ku magambo yose ari gukino gitabo wite ku buryo Imana yagenye gakiza kabonerwa wite no kwiherezo byo tumva Imana wicara ubizi ijambo ry'Imana riravuga ngo ngo Imana ngo ntijye ibona treasure n'imwe mu kurema k'umunyarwanda nayo icyo ndikuvugira ayo magambo si uko nifuza yuko hari umuntu muri ahubwo ni uko nifuza yuko ahari umwe yabasha gupenya kenshi ku magambo yose yabwiye ahari uyu munsi yuko bera ajya dukorera amasamoni menshi agatumira abantu benshi amasitadiyo buri munsi ahari dupenga tension ahari uyu munsi udakwinyine kugira ngo upenga tension ku bintu byose bibwirizwa buri munsi it's not for none hari umunsi umwe bizagukiza cyangwa se uzakubera judgment maso ye ndaguhimbaje ko nandi mani wanyuma urakoze mwana yuko byashimye ko twiga ari bimwe mwami we niyo umwe mwana niyo yawe umwe wenyine mwana niyo yawe umwe gusa uzuye mwana byari umunezero kuri twe turakwinginze Kristo aya matwi yacu yabaye ibihuri atajya yumva uburyo mwami satani aza akabasha kutwiba mwami ndakwinginga mwami w'ijuru kugira ngo mwami ibintu bigaragare mu maso yacu mwami tubashe kubiza sabiye mwami watarizera hano hantu mwami ni wowe uri gukora mu mitima yawe kugira ngo mwami ahari uyu munsi uwo munsi wa gukizwa ishimwe mwami kwisubikora ku cyoro cyawe amen urakoze